Imyemerere itumye ahagarika umupira w'amaguru ku myaka 22 y'amavuko. Yitwa Sylvain Warner, umusore w'umusuwisi w'imyaka 22, akaba yahisemo guhagarika umupira w'amaguru akako atifuza kuzajya akina ku isabato cyangwa gukora imyitozo kuko idini asengeramo ry'Abadiventiste umunsi wa 7 ritabyemera. Uyu musore yakinaga ikipe yitwa Braun-Weiss Linz yo mu cyiciro cya mbere muri Autriche. Yari yigezemo avuye mu ikipe FC Zurich banatwaye igikombe cya shampiyona cya 2022, shampiyona y'Ubusuwisi. Yanakiniye ikipe y'igihugu y'Ubusuwisi afite imyaka 21 imikino 3. Akaba yahisemo kureka umupira w'amaguru uyu musore ukina nka myugariro. Ubwo ngubwo akaba avuga ati ngiye ibintu byo gukina ku isabato no gukomeza kugomera Imana nkora ku isabato kandi bibujijwe, ati ntabwo byakunda kaya batoza ntibabyumva, ati kireka bandetse nkazanya nkina imikino yo ku cyumweru kandi imikino myinshi ba ku isabato. Wowe niki imyemerere yakubujije kureka kandi ukaba wowe niki